Ntango iyi nkuru muri buseke muri burire. oya Nkukuri ntango mwamenyereye guseka ibinango muri bubiseke. Ntango muri bubiseke byo birababaje. Mu bantu bazi neza muri iyo myaka ya 2006 2007 warwaraga sida ugapfa. Abantu babizi babaye mu Rwanda barabizi muri cya gihe sida muri iriya myaka yararyanaga. Niyo mpamvu mbabwira ati inkuru ni muyumva ntango iri ishobora abantu muri emotional cyane special abagore batwite nimushake muwe muvuye kuri no live. abagore batwite bigende bigendere kuko iyi nkuru irihora. Iyi ni introduction y'ibinini iyi ni nka introduction y'ibinini pe. Iyi nkuru irihora nyine twikomereze. Mu bujiji twari dufite turi abana twumvaga ko sida ari amaraso. Ntango twumvaga ko sida iba mu maraso ahubwo twumvaga ko amaraso yose yitwa sida. Nkaguri cyane asitara nsitaye sida. Urumva nyine tigatoya nyine niko twaga turi gutekereza. Mvuye amaraso mu mazuru muri sida iri kuza nyine niko kuntu twabaga dutekereza. Noneho reka kakana kagakobwa tuzakina iby'abana kakana kagakobwa twese tukajyeho turi bane harimo na musaza twari bane twese turakazenguruka guri cyangwa akajya avaho n'undi akajyaho urabizi ubwana niba ujya bunarangiza kuba rukwikozaho dukomeza batugize ute akana kagakobwa ibintu twagakoreye nta nubwo byabagaho. Mama bwati inkuru ntango iri bubashimishe murarira. Wagati bagufunga utaravuga noneho turangije ntango ari ibyo ntango twarekeye aho twego twumvishije ibyo bidahagije. Nababwiye ngo abagore batwite ino live muyiveho cyangwa abantu mufite amarangamutima ariza iyi live muyiveho. Noneho Dumba ikintu cyaje kubaho twabonye ibyo bidahagije tubona tuzanya amaraso kandi amaraso twayitaga iki niba twaganda batanaseka Dumba twatangiye turi kuvuga ukuntu amaraso twayitaga iki sida. Amaraso twayitaga sida urakoze cyane. Noneho tubona tuvuye amaraso kandi tukimara kuva amaraso twari tuvuye iki twari tuvuye sida nyine urabyumva. Noneho nkanjye nk'umuntu wari uyoboye genge ari nanjye ufitemo ubwenge mpita ntekereza uburyo ki ya sida tugomba guhita tuyica direct ikahita ikurwaho. Ubwo nanjye ngo ntekereje hirya no hino rero bati turapfuye mu rugo baratwica turwaye sida tugize ute baradukubita bitavuga ata muzi n'ikindi rero ngo narasitaye bankiriraho umuyenzi bitabyumva. Ubu ngubu noneho twagiye duca imiyenzi utunyoni twose tuzaho imiyenzi n'umukobwa tumushyiriraho gutya dushyiramo umuyenzi dushyiraho twebwe nawe tumushyiriraho natwe twishyiriraho twese umuyenzi ujyaho. Wagadi ongera unyandikire za nimero zawe hano hasi hari abantu bari kuzishaka ubone gukomeza. Reka nzishyireho dushyiraho umuyenzi ndashyiraho nimero ariko ndashyiraho ndi kubabwira kugira ngo ntaribi abazishaka bahita bazibona kuko nta kuntu bakunda uri kubuntu. umuyenzi muwushyirahe ahavuye amaraso twawushyiraga ahantu havuye sida mwana kugira ngo ipfe. Twebwe twumvaga yuko sida ivurwa n'umuyenzi kubera ko ahantu haje amaraso uhashyize umuyenzi amaraso aruma. Arya ni gadi nde gadi mbinyivugiro mukomeze mbimenye ivugiro ntabwo mwamvugana uri kumva mwana noneho ndangije izina ni ryo muntu usa nakwanga kwita nabi ko ngo gadi imivugiro none icyana n'amazina yacyo birahuye bro. Ruruzina yarukuye heko guys aya ni amazina ya mbimyivugiro mu mutwe n'imana. Papa we n'umuhanuzi papa we yaranyuze kwa cya gipasiteri kiramuhanurira. Buretse gatoya Ropowe reka tubwire abantu bari kutwumva 240 n'abangahe
kabisa iyi ni momo. uyu muntu bita ngo ni Damuru Ojira siyo nimero yanjye ashyizeho. ariko Oya, iyawe bayibonye, Waga- iyawe. wagadi reka mvuga akantu gato ndagira mbwira abantu Rupowete buretse gatoya. 256 ko Rupowete buretse gato. nta kibazo rwose sande kambere Urakoze cyane. Abantu bari kutwumva, umusani yatuganirije na Dumba hashize amasaha. Nimero ye nayipostinze, yitwa ni 078 05 313 yitwa Gadi, sorry nanditse Daddy kandi ni Gadi. gadi mbimye ivugiro ewa Bimivugiro kabisa, washyiraho 500 Murundeho. Komeza umusaza, komeza. Gadi wagadi akantu gato nanjye ndagira ngo mbwire abo bantu 240 ingahe badukurikiye mfite igisigo gishyashya cyitwa Siniyishe, ndi umusizi wa danje wa Kahebwe, nimugende muragisanga kuri chano yitwa Rugamba Le Poete, urumva usacinge ngo Siniyishe by Rodrigue Le Poete. Ni igisigo ababyeyi n'abana bari kureba bakarira, ni igisigo cyafashe imihanda, ni igisigo Daddy Dumba yumvisha aravuga ngo wa mwana we nkugeze mu moko wanjye. Icyo gisigo ni igisigo gituma wicarana kuri pano na Dombi imwe akakubwira ngo wa mwana we ntago wize nabi koko ndimanukiye, nimugende mujye rero kundebera icyo gisigo murakabyara mubyagije inyana, twikomereze na story za Wagadi. Urakoze cyane wa musizi. Hanyuma rero ikintu cyaje kubaho Dumba, Delia araje kugusuhuza Dumba. ndagira ngo iyi nkuru tuyirangize mite mbahereza indi ya nyuma. Ikintu cyaje kubaho, umwana w'umukobwa nawe twamushyiriyeho, nahoze mbibabwira ko twamushyiriyeho natwe tukishyiriraho, uri kumva. Tumaze gushyiraho twese turabihisha biranarangira, tubana n'ubwo buribwe. Yampaye nka undi muntu urunzeho se. Wagadi we bararundaho, nimero yawe irahari twayishyizeho. Utakubiri kururunga kuri nimero yawe vuga. Oya buretse ajya areba. Reba ratumusa. Ari umukobwa unerekeye inote ya 4 ndamushimiye. Uri kumva? Ikintu cya mbere ndi kubabwira, iyi nkuru ngewe umuntu uzi ko afite amarira hafi rwose, iyi nkuru niyere kuyumva akuremo volume araza ku nkuru ikurikiyeho. Noneho ikintu cyaje kubaho, twabanye na bwa buribwe bw'imiyenzi igenda itubyimbisha, ibitsina bikabyimba, tukajya kunyara tukavuza induru, tukamera nk'abarwaye umutezi kandi turi abana ku myaka 7. Noneho twararanye nabyo umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu. Abakobwa buriya nibo bantu ba mbere mushobora no kwibana bakabivuga mbere. Umwana w'umukobwa niwe watabaje mbere, aravuga ati njyewe ndi kubabara gutya. Nyina murebeye asanga do, nyina yaramurebeye agahinda karamwica, aravuga ati umwana wanjye sinzi ko ari bugaruke none arayitapfa. Yasanze byabyimbye, imiyenzi gutya yafunze atabasha no kunyara. ari we wamushyiriho imiyenzi. Noneho mu cyaro buriya bafite uburyo babazamo neza, ntibajya bakubaza ngo byagenze bite. Bafite ukuntu bazana akantu bita ngo ibobere, iyo baguteye tubiri tuvuga ukuntu byagenze, kandi bareba kurembye. Umwana w'umukobwa bamubanditse tubiri bahita bamubwira ati ni Wagadi. Noneho nanjye nze bangubise utundi bitavuga n'abo twari turi kumwe. Noneho bagiye kureba basanga twese duhuje ikibazo. Ari njye nabyimbiwe, ari abo bapeti bandi babyimbiwe, ari uwo mukobwa yabyimbiwe. Ikintu cyabayeho, bahise bahamagara ubuyobozi, baraza baratureba. Twari abana batoya twese, twari urungano, nta nubwo bari kudufunga icyo gihe, na ribu yabagaho, kandi iyo bari kudufunga twese twaranganaga bagakora ibyamfurana. kandi igitekerezo cyari icya Wagadi. kandi ngo akana barakazengurutse nk'aho bari muri korari, ngo barakazengurutse ngo ubwo ufite imyaka nk'itandatu nyine. Gadi rari yararivukanye bora. Turi kukumva. Muri kunyumva? Turakumva. Wari wavuyeho ariko wagarutse umusaza. Thank you Boris.
network bari gukoresha aka network ko hakurya ku muturanyi kuga ari ikintu ariko abanyarwanda babyumvise nimero nayibahaye baguha amafaranga ugure network nziza. bari kumva noneho birangije mbimye ivugiro ntabwo yatwima ivugiro ngo abure na network. turagenda noneho cyarukubita kiri kumutwika. turagenda barahamagara ubuyobozi buraza burareba, maze kureba ukuntu bimeze batujyana ku bitaro, baragenda batwitaho baradusiramura. Muri uwo mwaka nibwo nasiramuwe. Kubera ko nyine urumva igihu cyari cyaboze mwana, baragikora gutya kikavunguka kubera imiyenzi. Bakoraga kuri karagaho nyine karaka gafirimbi kakajya kavunguka gutya. Karaboze ahubwo baransiramuye ni banando ahubwo bandoze kandi mvugira ngo mbimye ivugiro boro. Umwana w'umukobwa aragenda baramutunganya nawe, bamaze kudutunganya twese turagaruka tuba neza. Uwo mukobwa nawe amaze kubyara kabiri, uri kumva umuhungu umwe nawe yaratunaniye nawe anywa ibyuma, umuntu umwe watuvuyemo niwe muzima, niwe ugira uzi niwe twavuga ko aturusha ubwenge. Nanjye wa Gadi ndahangaha nanjye mbiwarushamo gake, ariko urumva njye ndi nk'uwa kabiri muri abo bantu. Wowe ufite ubwenge bwinshi gatse, ubuze ubwo ishyire ku mwanya wa mbere. Kubera ko umwana umwe yagiye mu Bugande ashakayo n'umugore, undi mwana ari hehe yashakiye aho bita i Huye, afite n'umugabo, afite n'umwana umwe, ejo bundi numvise ngo yabyaye n'akandi kana. Ako gakobwa ako twashyizemo imiyenzi karabyaye, ngo gafite n'abana, gafite abana babiri. Kandi iyo ndi gutekereza ariko najya nyohereza ifoto y'umugabo we nkamubona ati ubwo uri kuri twashize ari igihe uvuga ngo yewe ati ubu ngubu umuntu twashyizemo imiyenzi niwe muraranye, tugaseka tukumira. Rero ntabwo uzijya wagandikira n'abahanga buriya kubikubwira ikibazo cya mbere. Zero kumva atari cya bucamani. Nonese ariko urumva twarakuze Dumba, twarakuze kandi Imana yatugiriye neza. Nese twakuze. Urumva kubona umukobwa nk'uwo nguwo muri icyo gihe yari arimo arataka, buriya hano bakobwa mubona abaragiye bakora utubi twinshi. Icyo gihe ngo yari yabaye mama yewe nuko nyine arahanyuze. Yego ufite indi ariko mbimye ivugiro nawe ntushira yuko uze ko nari ko ari igezweho. Twigire ku nkuru se ukuntu twagiye kurunguruka umwarimu. Twagiye noneho twigaga ku kigo kimwe cyo mu majyepfo, ariko kumva noneho hakaba hari umumama wari ubyibushye cyane wari ubyibushye nyine twabonaga twatse nk'umuntu ubyibushye ubona abameze gute, tukajya tumubona tukavuga ati ariko byanze bikunze tugomba kuzajya kumureba tukamenya ukuntu ameze n'ukuntu ateye. Ariko mva noneho turangije turavuga, twari turi abakoboyi batatu twigaga muri primaire, twari tukiri abana ariko byo twari tumaze gukuramo gato, turi ibintu by'ibisiri bobo nyine ku kigo byirirwa bizenguruka. Arikumva turangije turagenda turavuga ati uyu mama agiye hanze, agiye ku bwiherero, reka tumucunge tuze kureba ukuntu twasimbukirayo tugiye ibyo tumenya. Noneho urabona tuwarete zo ku kigo sinzi nimba muri kubyibuka ukuntu zabaga ziteye, hari ukuntu hasi habaga hakase icyanya kinini ku buryo umwana atakingirana undi mwe imbere ngaheremo. Kubera ko iyo bazubakaga bagahuza no hasi abana barakingiranaga, ugasanga hari waraye muri toilette wabo bamubuze, hari uwamukoreye ubugome yamukingiranye. Ariko ubu ngubu ukuntu basigaye bazubaka ntango wakingirana umwana ngaheremo kubitewe nuko munsi yaba ari mu mwanya munini. Noneho uriya mwanya w'umunsi bagiye basiga kugira ngo abana batazajya bahera mu mashuri, niwo twagiye tureberamo. Noneho umunyeshuri umwe yaragiye, umwarimu yamaze kwicara ari mu musarani, umwana w'umuhungu waragenda yunama gutya agaruka atubwira ibyo abonye. Yaje aratubwira ati rwose ngiye ibintu niboneye hariya, niboneye utuntu tw'udushumi tubiri. Tuba tugize amatsiko. Ubwo wa kabiri nawe baragiye avuga ati nanjye nitwo mbonye. Noneho ngiye ukuntu ndi igihwi nini, nige wagiye bwa nyuma ngira ubwoba.
ngiye gutya ko kugenda nikandagiraho ntazi neza yuko utwo dushumi ndi bunatubone mfite n'amatsiko yo kutureba ndagenda nunama gutya duhuza gutya ari kuzamura ipantaro asunika abantu bo mu cyaro yambara ibintu by'ibikabutura bibiri bakarenzaho n'ingutiya twahuje gutya akita mu ruhura diha yararimo arazamura cyane mu ruhura diha kigejeje ngaha ngeze nya tuba duhujije amaso yewe ngo atibwe no sha wahoze ureba ishusho mu izina ry'Imana reka ngo bwize ukuri ibintu byambayeho umunsi ndibabwiye wajya muri tariki yo kwiye ariko ubwo nanjye kubera ko kwa kugenda turi benshi nibyo bintu byandokoye ndagenda mpamagara wa Petit Wandi twari turi kumwe baragenda batwicariza ahantu bitaga ngo ni kwa secrétaire nimba ari ba professeur bayoboraga muri za secondaire twebwe twabaga turi muri za primaire n'abayobozi twagiraga baraza batujyana aho ngaho baba ariho badukubitira mbega inkoni we baradukubita handi batwihaniza ngaho ugiye kurunguruka ushaka kureba udushumi njye nagiye kurunguruka gutya nta n'ikintu njye narazize n'ubusa byibuze aho ngaho bari we nta n'ikintu yari yakabonye urumva njye narebye nabonye ari kuzamura ibintu by'ibikuti babahuje amaso nyabo tuba duhujije amaso ko cyangwa ati kandi ikindi kintu cyatumye nanakubitwa izo tuwarete zari zemerewe abarimu gusa nta munyeshuri wari uyemerewe ujya kuyisirisimbisha yewe wanapfukamye nta napfukamye meze n'inyangido abo tuba baragukatiye yaba bishoboka bagatira ngo warungurutse umwarimu koko mugira neza yagiye mugira neza sinzi ahantu yagiye wagadi nawe watangiye kureba udutsi guhera kera reka bajye batugushinja ko uducuruza urumva kwa mwarimu niwe wahereye bana ushaka kwibaza ngo umuntu munini imishumi ye bana yaratungitse ese birako biyaga ari iby'umwana wabaguye byo bwana burabo banje ahantu wabonye imishumi ya mwarimu kuki utatekereje ko nje bambwiye ko bayibonye ndangije njyaho nk'umuntu ugiye kureba ariko wagadi ngo harakana ngo wariye ngo urabeshya ngo inzoka zo mu nda ziri kukare bizagenda gute kugira ngo urongore ugire umugore bizagenda gute kugira ngo ndongore ngire umugore icyo ngicyo nacyo ndakigusubiza sibyo Ndumba ngewe rero ku myaka yo mfite cyangwa se ku kazi ko nkora ntango nemerewe nta nubwo nemerewe no kugira ute no kuba nararana n'umugore nijoro rimwe no mu nzu yanjye bitewe n'uko ngewe ahantu naturutse ndahazi naho ndi kwerekeza ndahazi ntango nshobora kuba nakora ikosa ryo guhubuka ngo nshaka umugore niyo naba nzi neza yuko uwo mugore agize uti afite amafaranga sinapfa kuhita nisukira kutamushaka uravuze ngo uzajya ukomeza kugura ku biro ugize amahirwe ukabona ahantu Gisaka ni gakeya nyine ukikomereza ariko kuvuga ngo gushaka umugore ntabwo Gisaka kandi Gisaka man none wabaho gute ariko muri comment hari umuntu kuvuga ngo naho kakana wariye ukabeshya ngo inzoka zo mu nda ziri kumurya warakana watapfure ako nakoze naho undi mwana hano kuri vare muraza mukatubeshabesha mwana ayo ni amakuru y'abamotari ugasanga nimba mafashe nk'ibyo 10 cyangwa mafashe nk'izo veni nkahita nibwira ngo nakize ngo ngiye gushaka za bagore ejo bundi rwankanuza amaso gutyo ubudumba turi saa 9 z'ijoro ntango ubona mfite umugore aka kanya ubu naba ndyamye ariko aka kanya ndikutimo turaciriga turanagana n'ikibazo nanafite mu gitondo ndagira ute ndigira muri boro za nyina n'ikibazo mfite ako suba aka kanya nawe mfite umugore nkaba nicaye hano abagore buriya ni ikintu cya mbere umuntu aba agomba kwitondera kandi ku myaka mfite nubwo bamwe muri bo twakuranye bashatse ariko ntango nge nahitamo gushaka sinanashaka pe ngiye n'abakobwa twagiye dukundana nakundanye n'umukobwa wa mutera inda nakundanye n'undi nawe aranyanga nakundanye n'undi wabo baranyanga urumva rero kuvuga ngo ngiye mfiye guhita nshaka byagorana nta kintu gisekeje wabonye mu bakobwa ya pole sana Dumba hari agastori nibutse kambayeho mu rusengero bara
mu mitingi mbatera agatore ko mu rusengero Wagadi leta agaruka. Wagadi ni ukumushyiramo imiyaga araza ubundi n'ubundi yatwimye uruvugiro n'ubundi se uruvugiro n'urwo Apowe tuba witonze umwanya n'uwa Wagadi. ngo wacyana waceceka ese Dumba wacyana ngo ni Steven singa Dumba kubona uracyahari Wagadi ngo bimugendekeye gute Wagadi arahita agaruka mani n'ubundi birangiye muri iriya story sandi birangiye badusiramuye n'umukobwa baramuvura kubera ko ngewe bansiramuye ntabwo bansiramuye kuri poromosiyo kuriya bajyaga babasiramura hano bamusiramurwa n'abasirikare cyangwa n'abazungu ngewe bansiramuye mu rugo bishyuye amafaranga oya ni umuyenzi watubwiye ngo ni umuyenzi wabikoze oya ni umuyenzi ariko iyo ntigiye inama yo gushyiraho umuyenzi umuyenzi wabo bahita batanga amafaranga baramusiramuye batakuraho twashigajwe n'umuyenzi ako n'ubundi umuyenzi wari uyigerereje ahubwo iyo batinda ari gusanga yose yacimbutse Wagadi poete uhumeka gato abantu bari bagutamo buhumeka abantu bagukumbure nje nzajya nza nkubakingi ntari rwose urongera ugaruke mu kanya nuko rero ngewe ngewe story mba mfite navuga paka mu gitondo kandi ntarasubiramo story mfite izindi nshyashya umva ngewe ngiye kuvuga ntabwo rapuwe Rurema yagutamirije ingabire yo kuvuga yagukojeje karakumanwa kabisa navata yigeze ndabizi na mama ye turangiranye urumva mu mwaka wahagana 2019 nabaga muri korari ndi mu b'imbere ngenda gutya nkabakubitamo akabaze muri korari bakatolike gake ubwo rero Dumba urabizi nyine unako uri umusiramu gusa nyine mu bakatolike ya rukuboro nyine bapanga bakavuga ati rero uyu munsi uyu muntu araza kudusomera isomo nyine isomo uraza gusoma nyine isomo rya mbere rya kabiri ngera kubera ko kuva kera ndi umusizi buriya ntago mu bintu byo gusoma cyangwa kuvugwa njya ntegwa ntibibaho urumva umusizi kuguma uvuga ko uri umusizi ndagisigo duha mu kanya ngewe ndahita mbatamo nindangiza iyi story ndahita mbatamo introduction y'igisigo cyanjye niba bikunda mbataramire mfite ibisigo 100 navuga bakarara bakunze ariko dukomeze nta kibazo ubwo rero ugiye kudutera story kandi ushobora kuduha igisigo ahangaha byatari twebwe ukazajya dutere okay mu buryo bwa powe okay reka mbanze mbatemo introduction yanjye ubundi wamenye ngo bari kuvugana nande mide dukomeza story kugira ngo umenye mvuga ibyo nakoreye Bushiro muri ba basore bashirukanya bibisare igisumizi mu mizi nyiri inkota ikotana nkabatanaga umva kera nge nari ingimbi itari ikigimbi mporana ubugi mu byonzi sindi ingenge muri byose gusa ibyo nzi mbizi neza inganzo yanjye niyo nkoresha kugira ngo unyumve neza ntikuganza ahubwira gusanga nawe wayisanga ukumva ikunze rwose makanya nkubwira ibyo ingimbi itari ikigimbi nubwo isa nivuga ubwayo ngo burya sinsonza ahubwo ni ingenzi kabone nubwo yisanze mu buhunzi nibyeje gukora icy'ingenzi inganzo yose izi nese mu ntoze neza nayo irankundira none dore ubwayo nayigira inganzwa simparanira insinzi mparanira kumvwa ku buryo niyo mvano y'injyana mwumva imbabwira nimvaho ndumuhanga uhanga bikagira imahanga simpamurwa n'ibihanzi byateye nazi igitera cyabiteye kuko biza bikansiga ngihanga ibiramba ndi ntumwe tumigateye tumitse ndondererwamo ya rubanda ndi umusizi utari umusinzi sinsingiza ibishingura bizi ndayishimiye Rodrigue yego nanone kabisa umva promotinga cyo ni ikihe cyo mura promoting igisigo ndi gupromotinga bakita siniyishe ni igisigo cyiza niba babishaka ndabanyurizaho akantu gatoya ariko nyine ntago nakivuga cyose ubwo se nyivuze cyose amatsiko bayakura powe mbere yo kukivuga cyose watubwiye ndayishimiye Rodrigue wande ugeze kuri 3 oya ibyo biboro ntago njya mbijyamo kubera ko hari abana benshi usanga bari gukomeretswa nuko batanazi ibyo oya ariko umusizi uvuga ibi oya ngewe ndi kubaka nge ibyo by'abandi ntabyo nta nibyo mba nshaka no kumenya rwose ibyo nabyo n'indi story ndibuze nyine kubatera just biraho ngibyo pe ndabizi nakwivuga nkageza ku gisekuru cyacu tuzi ko abasizi bavuga ngo nge ndayishimiye Rodrigue wari unaka kugeza kuri kabiri uwo wari unaka ntayo yaririmbye ndamuvuga yaririmbye okay
igisigo ndi gupromotinga bakita siniyishe, ni igisigo cyiza, ni igisigo wajya kuri YouTube yanjye ugasacinga Rodrigue Le Poete ukakireba, ariko reka nkibanyurizeho gato. Siniyishe ni ukuri siniyishe, ni iminsi yatsinze insinda imusozi ntarahataha, nta nuramenya ko nzaza uretse ubizazane byo warumbitse, kuko usugutwita byari bisanzwe. Naje nkuko waje, inzira waciye niyo naciye, gusa twisanze ntihahuye, yewe no guhura ntacyo bihuje, uretse no guhura nta n'isano bihuje. Nta muhago nta mujengo, guhagaza ari indoto mu zindi muze. Sinavutse wacu batunze, uretse wakavuna bari babitse, iminsi yarankuye nkubuhera ibunyuza mu maso, dore ko n'ingwe bazishyamye, sinjye ari kurebera izuba. Dore nisanze i Rwanda, ku rw'imisozi igihumbi nisanze kuri kamwe muri utwo, gusa numvaga ngo atari ko gasozi mvuka, yewe akanwa karaga ibyariye naho kararenze. Umva nisanze kuri ako gasozi k'agahinda, ibyo kubona umwenda nabyo bisaba amatsinda, nta gatongo ngo kazangoboke nanjye, nta n'akarima k'igikoni ngo nanjye nzareme nk'abandi. Maye we ngo nyamuca mutahe na bya bishyimbo by'indwi ndahiraga indwi, na kwa kwiriza ndasanzwe nsenga nguko yewe. Nguko nisanze nta yandi mahitamo yandi, ari ugufata urubaho n'itushi, nkagana ishuri neza, ikengeri amanzi niragiza rurema maze ndahirwa. Uwa mbere akaba ari njye, uwa kabiri bikabuko, unkurikiye akaza ari nk'uwa gatanu. Wibigira urwenya nibyo, umuro wako gasozi mvuka, wari warancuze neza, narize zahabu yunguriye kurusha izindi. Niganye wakavuna ariko ndayasoza, umunwa baho impundu ngo za masore zacu zisoje za kaminuza, ahari natwe ibiheri turabicitse, nanjye aho ndi cyara nkicima ngo nzaneza mawe. Byahe byo kajya, kweri musukuma wiki ngo ntitura, confidence zari zose umenye imburengeje muvunyi. Wa muri wancuze bucumuro warancuje umuswa n'umuteto. Nteza amatwi radiyo, numva akazi kari gutangwa, nanjye ati sinahatangwa. Mu kizamini abo dukoranye ndabacanga, mbanikira bose, singiye ku kazi bati ndangamuntu ngwa mu kantu. Turabibona kwiga warize, yewe ubuhanga bwawe busumba isi rwose, ariko kandi ndangamuntu mberetse ntunze biyasira bose atatu. Iyiranga impunzi nta muntu iranga, byari by'akazi biranga, none ngo siniyishe. Mbonye mburiye mu byo nize, aho ngeze hose indangampunzi ntangirira intsinzi, nibuka ko ndi umusore w'ibigango, nubwo naminuje nkeneye kwiminuza indi minsi. Nanjye ntiti kandi buri iki gihugu cyambanye, kikanyimana kikandinda, nanjye gupfa urw'ikirago nakirinda, ubwo umwanzuro ngufata ubumwe, nikomanga mu gatuza nti Rwanda rwiza rwandeze, icyomoro cyanyomoye kenshi, bwugamo bw'amagara yanjye, ngiye nabo duhuje agahinda. Umugongo w'abanyarwanda ukongeraho n'abanyamahanga, Rwanda rwiza rwa gihanga, wongeye kumpangira ubuzima nkava ubuzimu, nkaba ndi muzima. Rwanda rwiza rwandeze, ndaje nzanye n'agahinda kambanye iyanjye, mu bupfura wantoje ntabwo kugwa mu kirambi numvishe. Mani, iki gisigo mugende mu cyumve, ntago nakirangiza, ni kirekire gifite iminota 7, ni story ngejeje hagati, uragenda ukire kuri Rodrigue Le Poete. Ni igisigo cyiza kiri kubica bigacika, murakoze. Abantu bari kukubwira ngo bivuga utabisoma. ubundi bawita wagadi. Uwo ni nduvuze ngo mbivuge nabisoma. Wagadi Barabyanditse. Oya kuba ndi kubisoma n'ibyanjye, nabo bazagende bategekere mu byo banditse. Ikindi kandi nta nubwo ari itegeko kujya kubireba ni ukwikunda, ni ikintu cyiza wumva ukumva ubutumwa. Ibyo rero byo kutabisoma ntago bindeba. Mfite byinshi navuga ndasomye, ariko iki ngiki noneho ndi kugisoma kuko mbishaka, kuko nshaka gukikiranya amakuru akantu ku kandi. Urumva bano bajama muzi ko nyine ngo kuvuga La Poete, ikibazo cyo nenda kukubaza. Mbaza. Ubundi igisigo kigirwa n'ibyo bita imikarago. Yego, iki gisigo gifite imikarago 100. Imikarago 100 mu minota 7? Yes, kikagira ibinyeto 1000. Ntaho njya mburana mu byo ntazi. Iyo ngeze mu kintu ntazi ngenda nka dorone. Sikoyi. Urumva abo bajama bari kumbwira ngo uri no kwiyemera, niyemera se mani. Biba byaduko umuntu aba yakobotse ajya kwandika bro, akandika ibiboro mani, agashaka ko ashoboye kose, agakora promo, warangiza ukumva umuntu from nowhere ngo uri kubisoma. Ndamaze. Nawe ugenda usoma ibyo wanditse. Imana ngiye bageze mu bintu ntazi nigendera gake. Ariko gusa imikarago ngiye umbwiye nkurikije ukuntu umukarago ubungana,
ndumva nk'ubu ngubu tuzi nk'icyo bita ngo ni ikivugo cyagaje abantu twize mu wa gatanu primaire, murabizi gifite imikarago igera muri 9 nimba atari 8, ariko iyo mikarago ushobora kuyivuga nko mu minota 15, ariko umujene afite igisigo gifite imikarago 100 ariko ngayivuga mu minota 7. Ngiye ibyo ngibyo nyine abantu bazi ibintu by'ibisigo mudufashe, ako ngiye ugomba bwira nyine mwebwe ari nka veni muraza mukavuga ibiboro mutazi. Hari ibiboro bita imikarago, hari n'ibiboro bita ibika, hari n'ibiboro bita ibinyeto. Urumva ibyo biboro byose bigiye bigira story hano byagiye nyine biva. Urumva kera ntago kera ubundi ubusizi nyine byari ibiboro urabizi byari ibiboro byo kubwami. Urumva rero hari mbere nyine hari ibiboro hari abantu bitaga abenge bakoraga ibiboro byitwaga ibinyeto, kabaga ari nk'agace gatoya. Urumva ugace katagizwe n'imikarago n'ingahe, ariko nyine ari akaboro gato. Rero bya binyeto abantu bagiye bahuza nibyo byavuyemo ibiboro byitwa nyine igisigo, kikaba igisigo nyine kinini. Urumva ibisigo byabaga ari n'iby'ibwami, ntabwo byabaga ari ibintu bisanzwe byo muri rubanda. Igisigo gitandukaniye n'iki? Uretse nibyo nakubwiraga, ikivugo ndaza kubikubwira. Rero ibiboro nyine by'ibisigo cyangwa se igisigo kigira imikarago. Imikarago niyo ivamo ibika. Igika rero nicyo cyo gifite igika ni imikarago 5 ifatanye. Urukumva? Urumva hari igihe usanga imikarago ari nk'ijana ariko nyine irimo ibika. Ni urugero, imikarago ari nk'ijana ariko nyine irimo ibika, hita ufata nyine 5, hita ufata 5 ugabanye n'ijana. Rero nyine imikarago yo aba ari myinshi, ahubwo nyine ibika ugasanga ari nka 20. Nibyo nyine wambwiraga ngo biragoye kumva nyine ugasanga nyine igika gifite nyine biragoye cyane kumva umusizi nkawe, sibyo? Avuga cyeka nimba iyo minota 7 wenda kitariho cyose, iyo mikarago yose uko ari 100 itariho, akaba ariho imikarago nka tarani. Byose biriho. Nakubwiye ngo utandukanye ibika n'imikarago. Ibika ni imikarago, ibika ni igiteranyo cy'imikarago. Ibi biboro mani bibamo n'imibare. Urukumva ibika ni igiteranyo cy'imikarago. Rero nyine wenda uvuze ngo mu minota 7 ngo ni ibika 100, ariko mani urashobora no kubivuga mani kuko ndihuta ngewe mfite speed mu kanwa, ntabedanje nabivuga muri minota 7, ariko nyine gusa nyine nizere ko nyine wasobanukiwe. Nanjye nasobanukiwe ariko ntago ari neza. Ni igiki utarumva? Bwita wagadi papa. Ntabwo ndumva ukuntu imikarago 100 yirekura mu minota 7, byibuze hagombye kuyirekura nko mu minota 20. Oya ngewe se none ko ntari nk'ababana. Ngewe ntabwo ndi nk'ababana, ibintu mba ndi gukora ni ibintu nzi. Kandi imanukire nka drone nkureke. Wagadi ndi gute mugere bajya manuka. Ari umugira neza, hari igisigo yari kuri live. Umugira neza we, hari igisigo ngira bita ngezehe. Urumva? Mugira neza ari comment. Urukumva we Wagadi. Nane kubaza uko najya manuka ari kuri live. Wagadi. Hari igisigo ngira bita ngezehe, ndavuga ati mwene muzehengeze ku mpera z'ibinyoma, ibyo nanyoye sibyo byonzi, inzira zanjye nazizanye no muri rubanda ndara nandika undindirira inganzo, nazonzwe nabo nasanze batashakaga ko mbagira amajanja, nubwo injangwe yabahijanja n'imbwa bashaka guhiga inkubise amaso arahunga, umwami muri iri shyamba mvuye ishyanga, hamwe ndiri inganzo yareritsimye, intsinzi zabo zibaye imunga zibonye nyiri inganzo, ibi ntibyansabye kuba inzobere, aka kazi nta kandi kantunze, inzererezi y'ibitabo yandiri yanjye dore baraje babye muze namwe muzansanga niyasega musenga. Bro, ibyo biboro ntabwo washobora kubivuga uri babana nyine bakipetapetesha mu biboro batanazi. Niyo mpamvu nyine nkubwira ngo none se niba uzi kubara neza aho ngaho mvuze imikarago 25 n'umunota utuzuye. Niba uzi ko ari biboro by'ibikarago ubwo urumva ibikaragija ahubwo
Agade rwose mbabarira nyine mwebwe mumenyereye b'abana bajya baza bafite igipapuro ngo ni ukuri kw'Imana ngo ni ukuri ngo reka mbabwire njye mbana ibiboro dukora babyita modern poem ni poem ariko nyine mu buryo bwacu tu niyo mpamvu uriya mujama nyine wamubwiye ngo uruwande ni poetry. Icyo gisigo kari gitoya nta kuntu wagishyira no mu cyongereza n'abazungu bakajya bacyumva. abazungu se nibo naremewe gukorera mwebwe bene wacu nimubanze mu nyumve abangaba nta kantu mfatamo nta kintu mfata mu bazungu kabisa. Urashaka ko bene wanyu abanza bagakumva Mwebwe mu nkunde urumva mani mu nkunde nimumara kunkunda birahagije. Ibiboro byo kuvuga ngo abazungu njye nta barakubwira rapowete ngo rapowete ni gati kibahu ndakasongo yihwa Dumba duhe Wagada dukubite story. gahabwa inkoni kandi runo joma rwa Steven Abantu bari gusinzira. abantu Baramaze. bagukunditse pe Igikundiro n'igice cya. Cyangwa Wagadi bantu yese harimo iki ko byari. Ntacyo turi gufatamo. Habe n'agasisi. Uretse gayo ubundi we byarangiye. abantu umva mbabwira akantu ka nyuma abantu nyine bagende bareba icyo gisigo nyuza kano kagabo barimo baragasengera ngo kazasohoke mu nzu ngo kandagare ngo kubera ibintu bamukoreye uyu mukoboyi. nimugende mwumve mani we Wagadi nibagende bumve icyo gisigo nyine bakire bagikunde. Ibintu byose navuze kwari ugutera story kwari kwitera story ariko nyine nibagende bareba icyo gisigo kirimo ubutumwa bagikunde. Ikindi cya kabiri ndabizi pe ntago navuga ibisigo bingahe hano ngo mureke kurambirwa kubera yuko abantu benshi ubwonko bwabo babunaniwe. Nge nkurikirwa n'abantu bafite ubwenge. Murakoze. Afite akantu ko kwikina iki kijama. Ngewe Batura Rwanda mu byumba ko kana bacegejemo ntago ari sawa. Reka nkubwire buriya reka nkubwire gayo. Erega wamfura we ngewe ndi gukora ibi. Rapo reka muvugire ngiye yuri umukire ngenda kuvugira sibyo? Yes. Ngiye gayo. Mbizi ukuri ngiye mfite ibiceri nk'ibyo Rapoete afite. Imana yose niyo yaba ari yo kuguruka nayizana hano mukayumva kuko ntacyo mufite. Niyo bagiye ntacyo numva. Niyo navuga ngo mfite. Nawe baragushimye koko wumva wakoze. Watumenya amatwi wacu reka bakura. We imfura gakorwe mu nda bro. N'inyabutongo nazo. Oya ugene n'ibintu binkoramo si ibintu byahubutse. Taka ikintu kinkora mu nda. Umva mani umva nkubwire we imfura. Nimba nje gupfa. Oya sibihindura kandi ntabwo wajya kunyita imfura watangiwe. Reka manze nkubwire gayo. Kosori nawe ni Dumba we. Reka nkubwire inkuru isa nkaho yenda gusa nk'uburyo umutkobo yatwaramo ibintu bye sibyo? Inde uravuga muri Rapoete. Rapoete nkubwiye n'impamvu ndi inyuma ya Rapoete gayo si nta namujya n'inyuma. Oya simbike ngeze nyine abantu banjye inyuma. Tugiye Rapoete reka nkubwire impamvu ngiye nzakugwa n'inyuma uru n'umuhungu wanjye buragiye twanacirize n'ibisigo byanjye abona bikuvuyemo bicuruza. Nibishake bivemo ndabifite bro. Nibishake bivemo ndabifite n'indubereye wumva bagakinye nako kwiyeme nta kintu none se nta kintu wari wabona.